Victor Rukotana, amahoro. Abandi bahanzi bari kubafungira mu Burundi, uraho wicaye aho. 30 miliyoni kugira ngo uzishyure wakoresha impyiko zawe, iz'ababyeyi bawe, iz'abafana bawe, ugashyiraho n'iz'ihene wenda uzibona. Ntabwo nkuvugaho azindi. Wowe wari wambwiye ko uzaza muri inshuro yanjye, ntuze, nkaba nkubonye aha. Kandi ntabwo uri inshuti nziza, ntabwo waje. Warishyuye se? Kuri lisite ko nakubonye abishyuye, ngaho yampe hano nyine. Hakuzi ko abafana bacu ari bamwe. Dore na Rumaga iwanjye yarahari, n'aha yaje. Sha, Abanyarwanda turi bamwe kabisa. None se ko nari nzi ko ibintu navuze muri shange ari byo ndi busubiremo, nkambona mwese mwaraje? Turagira dute? Kandi bigomba guhinduka yanjye bayamanyakeneye waseka utaseka. Papa, njye nakoze amasaha 2 ku cyumweru, ubu nta mpamvu yo kunyura kugusetsa kuko amafaranga nakoreye ayifite. Ubu noneho nanjye ndi umumiliyoneri nkiza konaki. Andi makuru se? Afite konaki nziza kandi wabona ari karine. Ndabeshya? Wambaye ishati ya pinki meze nka yayandi Pamela yari yambaye. Amacupa arimo igitunguru yitwa yibutsaga yitwa bona nanjye umeze nk'igitunguru yitwa Adolphe. Adolphe, akwesiga ufite amafaranga. Uyu mutipe yasohoye indirimbo ejo bundi, yaherutse gusohora ejo bundi. Amafaranga yashoye muri premiering yayo arutse ayo yakoresheje muri video. Muziki urimo amafaranga, reka babafunge wowe wayabona uko biri. Umunsi wa mbere nazindutse mu buzima niwo munsi wanjye wa mbere nakererewe ku kazi. Nabyutse nk'ibisanzwe saa 11, nibera mu nzu yanjye y'icyumba ni dushe ifite ahantu hashyira amatera. Urumva ni ahantu ntacyo hatwaye, ariko ni hato cyane ku buryo iyo ugiye guhindukira ujya ukata ujya nko mu masahani ntibyakunda, bisaba kubanza ugasohoka ukinjira ikinyuma nyuma. Gitegura ibintu byose kwanza. Iyo ushaka kwitegura vuba wakererewe, na nawe babwira uhinduriza akazi. Urabizi, ibintu bituma abakobwa bakererwa ni uko akaraba, yamara gukaraba akitira makeup, yamara kutira makeup akambara, yamara kwambara agakuramo ibyo yambaye ko bitamubereye, akongera akambara, yamara kwambara akabona biramubereye ariko ntibijyanye na makeup yayiteye, agakuraho makeup akitera indi, akongera akambara. Niba ushaka akazi kuruha, ugakora gahunda zawe vuba, gacurika, banza wambare woge nyuma. Simubizi mwese, iyo mwakerewe muze gutya, ni intoki ebyiri mu mazi gutya, byari bigenza niko nabigenze nanjye. Ngiye gusohoka buriya gato, nsanga landlord yicaye ku muryango. Aba landlord uburyo bameze nk'abanimateri, waba warishyuwe utarishyuwe, uhora wikeka ibintu tu. Buriya nijoro twasakuje, nibyo agiye kumbwira. Hari saa 12 aho urafata videwo, uragira ngo unyereke ko ufite kamera eshatu wowe? Niko dore uriya ngo ni umusitari kuri Twitter, nta muntu wamenye izina ryawe. Ufite aba followers miliyoni kuri Twitter, ariko isura yawe ntabwo izwi. Ubundi ibintu biranga abasinzi ni bitatu. Icya mbere ni ukwibagirwa. Niyo nanjye story y'ukuntu nabaga muri ghetto, nkasoza mvuga uburyo mama yambyaye, ntundenganye. Icya kabiri ni ukuyoba. N'ubu njye hari ubukwe nari ngiyemo, none nisanze aha. Icya gatatu ni ugutukana. Mumbabarire nagira uwo kundeba wangegera. Twigarukire muri gate. Mba ndabyutse, nitegura, ntegereza landlord kava ku muhanda, ava mu rugo avayo, nanjye ndatega ngera ku muhanda, mfata akamoto. Buriya biragora cyane kuba uri umusitari utega moto. Patino yahuye na Kibonke muri Tour Rwanda, Kibonke ayoberwa Patino, amucaho neza neza. Impamo y'Imana ko uri yambaye nk'ininja, ngo yamanuraga masike akamubwira "Patino man", akongera agasubiza. Ubwo nanjye rero nari nipfukiranye, ntega moto. Motari wa mbere arampenda kuva i Kabuga ugera ku Ruyenzi. Ni gute waca 400? Ngiye nayaguhaye faranga 400, usikagamba ikiro cy'ibirayi. Umumotari ndamubona arantwara, kubw'amahirwe nsanga yagasoro, nicyo cyatumye anyemerera. Ase sha, reka nkubaze, ugomba guhinduka bakwishyuye cyangwa you are just supporting? Ko mbona urimo uraza ubishyiramo imizezo no kwinozora? Umva nkubwire, uzabaze n'abamarunosuku batangiye. Niba ushaka kuba umu DJ ukomeye, oroshya umutwe, wowe gukomeza inyuguti. Ibyo bintu rero nagiye byananira kudija kuvanga indirimbo. Navanze n'inzoga indirimbo zawe, ari kwirebera Seburikoko kuri nta Imana ndebe. Uru ni urw'urugabo, kandi ubu ngo basike ababyeyi bawe babyaye, ubu bategereje kutari amafaranga ya hehe yo kanini. Namuna bidaya nawe mituweli. Ntacyo bwawe. Meze nk'ipig, ingurube. Okay, tugarukire kuri ibyo nababwiraga byo mu bukwe natashye. Landlord, ariko merci kuba ushaka kunyibutsa ugira yerekane ko uri umunyarwenya ukomeye cyane. Bro, njyewe nakoze igitaramo, wari igitaramo urakora. Nyawe wakoze igitaramo nawe. Ndakwemera, merci, nanjye ndakwemera cyane. Kuva kera uri umunyarwenya nemera, kandi nawe nakuze atera imbere. Mama y'Imana. Nawe ushaka ko muvuga neza. Romaga nakubonye, simuvuga udakoze geste. Ntabwo ushaka ko muvuga neza. Nomero. Ah. Ah? Iki? Ngiye kumutangira. Ego. Iby'amafaranga se, ibya performance bigomba guhinduka se? Ari he wowe? Momo. Hamwe uri kungendesha cyane, ndatangira mbyibagira aho bigera. Bro, aya mafaranga wari uyamazemo iminsi, gushaka kuyamera imbere y'abantu ni ukwerekana. Murakoze cyane, nitwa Patrick Rusine. Arakoze cyane, yego, arakoze cyane. Yes, thank you, Rusine, urakoze cyane. Hambere h'isi, politiki n'imiyoborere. J'aime souvent dire les vérités et pour moi toute vérité est bonne à dire. Intambara Que z'urudaca. Le feu nucléaire est déchaîné contre les hommes. Une boule de feu de plusieurs Amanyanga mu butegetsi. diamètres. Ubwamamare no kurindimuka kw'ingoma. Meine Arbeit für richtig hältst und du glaubst, dass ich Impinduka za giturumbuka uko ibihe byagiye bigimba kujya imbere, niyo makuru musangizwa ku rubuga Hambere h'isi. Yes, we can. Yes, we can. Yes, we can. Ni ibiganiro mutegurirwa na Tuyishime Jadofisi.